aritera Basabose Philippe nawe umaze kumvikana kenshi uvuga ibibazo bitandukanye ariko by'umwihariko ibibazo by'abacitse kwicumu ndetse hari na rimwe byumvikana ko imvugo yawe ndetse nta nubwo ari na rimwe gusa akenshi ibitandukanye niyo Babizimana bavuga akenshi bikaba byakwitwa gupfobya nawe bikaba byakwita ko wapfobya kubera umurongo wa FPR cyangwa se umurongo wa Leta y'u Rwanda ivuga ku gupfobya mutawumvikanaho rimwe nkurikije ibyo maze kumva. Ntabwo rero byumvikanye muri iki cyumweru ari abo babiri gusa, noneho hatangiye izindi kampanye aho abantu bagiye bavuga ko ari abacikacumu bari mu kwerekana irengagize cyakora ibuka CNRG izo zaravuze kandi byo bavuze ntitubitandukanya Leta, ariko hari abandi batangiye guhagurutswa kuvuga no kwamagana idamange Yvonne Iryamugwiza harimo ngo abariza Muhima bacikacumu ba Muhima n'abandi ndetse n'abantu ku giti cyabo wonsorejeho n'umugabo we wo bavuga ko ari umugabo ariko nongere analize ya Matabaro wavuze ati kuki izi konti z'uyu mugabo we zose iyo ziverifiye usanga zarafunguye mu kwezi kwa kabiri yari za Twitter n'iza Facebook kuki zije ubungubu umudamu wari umudamu we avuze. Dr. Basabose Philippe rero namaze guhikaze ndagira ngo nguhe umwanya nawe umubwire cyangwa ubwire abadukurikiye muri ikiganiro wowe ibi bintu n'iyi mvugo itari nshyashya cyane ndetse ni ibi kagi ishobora gukururira Iryamugwiza Damange cyangwa se Yvonne kubera ko bisa naho abo twumvise bose basa na bamurega gupfobya cyangwa gikomeye mu Rwanda ndetse banahamagarira n'ubutegetsi kugira ibyemezo babifataho. Wowe rero ndabizi ko nawe uri umwe mu bashitse ku icumu kandi ukaba warumvise ibyo Iryamugwiza yavuze, ndagira ngo numve cyangwa se ubwire abadukurikiye igitekerezo cyawe cyangwa ubutumwa uha n'abandi bakumva bose. Dr. Philippe Basabose. Urakoze Jean Paul. Iki kibazo ni ubwa mbere kibaye, aho kimaze igihe uriya mudamu Yvonne Damange Iryamugwiza aho cyo wa mbere kibayeho wabikomejeho natwe twese cyatubayeho hari n'abandi. Icyo umuntu yagikuramo ni iki? Ni uko hamaze kuza umuco ukoresha jenoside nk'intwaro yo guhutaza no gutoteza. Si ukuvuga ko ibyaha byo guhakana no gupfobya jenoside bitabaho, bitariho, biranakomeye. Ibyaha bikomeye bitagomba kwihanganirwa. Ariko ikibazo aho kiri ni iki? Naha mu Rwanda bimaze kugirwa igikoresho cyo guhutaza abantu, ariko iyo bigeze kubarokotseho biba agahomamunwa. Wavuze amagambo ya Bizimana yageze ahavuga ko idamange ubugome aborusha interahamwe. Ibi ntabwo bikorwa n'abantu baciriritse, n'iyo bikozwe n'abaturage rubanda rusanzwe baba bikiriza yatewe n'abakuru. Hari abantu bari mu nzego zitandukanye bagize ubumenyi ku cyaha cya jenoside n'akababaro ka jenoside yakorewe abatutsi akarima kabo, kandi wareba ugasanga bamwe muri abo ako kababaro batewe na jenoside ari ba bandi cyangwa ari bamwe muri ba bandi babara ibyo bataraye. Ibyo bintu birakabije, bigira ingaruka zikomeye ku batotezwa, bitesha agaciro jenoside yakorewe abatutsi. Niba umurefukape asigaye yitwa ko ari umugome kurusha interahamwe kubera avuze ibyo abona bidakwiye. Sinzi amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bariho bandika, ahubwo ndababwire nti murafashe ubwoba. Ese ko no mu 1994
byatangiye baduha amashusho y'abagome barenze abandi bagome. Abita bamwe mu barescape abagome barusha ubugome intera hamwe, sinzi niba icyakurikiyeho barakibonye. Uretse kugisoma mu buhamya bw'abakibonye, kukireba ku mateleviziyo, mu mafilimi cyangwa se mu biranga Jenoside yakorewe Abatutsi aho biri kuri za site na za lieu de memoire. Muri iki kiganiro umbabarire umpakanya tuganire ku bintu bagenda baregabanya mpereye ku cyaha cyo guhakana Jenoside. Icyaha cyo guhakana Jenoside ni icyaha kiri muri kamere ya Jenoside ubwacyo. Uyitegura, uyikora ndetse n'umufatanyacyaha wabo bakora ibishoboka byose ngo ntihazasigare n'uwo kubarekura. Bakora ibishoboka byose ngo ntihazasigare n'ikimenyetso cy'uko abo bantu babayeho, ibiranga ubuzima bwabo n'iyicwa ryabo byose barabihanagura mu rwego rwo kugira ngo n'uzarokoka azazime. Bakora ibishoboka byose ngo uzarokoka azapfe nabi, ntacyo yimariye, ntacyo asize. Bakora uko bashoboye kose kandi icyo cyaha bagikoresha abantu benshi bashoboka, bityo bose basangira icyaha ntihazagire uva mu wundi. Ibi ni bimwe mu by'ingenzi biranga icyaha cya Jenoside, si byose. Urebye Jenoside yakorewe Abatutsi, ibi byose urabibona. Iyo Jenoside irangiye ntibava ku izima, bakora uko bashoboye ngo bahanagure ibimenyetso batashoboye guhanagura birimo n'abarokotse. Bakomeza urwango ku barokotse n'ibibaranga byose cyangwa ibiranga ibyababayeho. Bakomeza ingengabitekerezo yo gutoteza abo bashatse kwica bikabananira. Muri konteksti ya Jenoside y'Abayahudi, nibyo nyuma ya Jenoside bise neonazisi, ishobora kugira forme nyinshi zirimo icyo bita antisemitisme. Ibi byose nibwo muri konteksti ya Jenoside yakorewe Abatutsi bidafite amazina yihariye biriho. Mu Rwanda twagiye tubona kenshi imibare itangwa na polisi cyangwa se n'imiryango ihagarariye abarokotse ivuga imibare y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bagiye bicwa umwaka ku wundi, cyane cyane mu gihe cyo kwibuka. N'ubu ngubu murabizi haracyasohorwa amatangazo y'icyo gihe kigeze yo kubwira abantu ko bagomba kwirinda ibikorwa nk'ibyo. Abari muri iyi kategori murabazi, ibyo bakoze birazwi, aho bari harazwi, ibyo bakora nabyo birazwi. Abitwa ba Ninja nta nkiko nigeze numva baregwamo, ngo nibura icyaha kibahamye nimubagira bene bibe bikozwe n'ubucamanza. Abo nibo mu mvugo ya Bizimana idamange arusha ubugome. Iyo Jenoside yamaze kwemerwa biba bigoye kubona aho uhera uyihakana. Haza ubundi buryo butayihakana ku buryo butaziguye, ariko nabwo buganisha ku kuyihakana. Igasigara ari intambara, ari ubwicanyi bwakozwe n'impande nyinshi cyangwa bwakorewe abantu benshi badahuje icyo abayikorewe basangiye, cyaba ubwoko, cyaba idini, cyaba ibitekerezo n'ibindi. Iki gikorwa cyo guhindura amateka icyo bita revisionisme kenshi banagikorwa binagora kugitandukanya na negasiyonisme, kuko abantu bihishe inyuma ya context ya Jenoside comme phénomène ubwayo ya Jenoside comme phénomène bakayishyira mu bindi bijyanye nayo n'iyo context yayo umuntu yakwita the phénomène du phénomène même. Ibyo byose bigendere hamwe byitwe match news
kubijya bivugwa cyangwa se byitwa double genocide muri context ya genocide yakorewe abatutsi murazi ko ibi biriho cyane cyane kubera urusobe rw'ibintu byinshi byarabije genocide ari nabyo bamwe baheraho bakandika inyandiko zirahari murazizi batisa nose papa se komisa kigali nibo birirwa bandika ibitabo harero registra bavuga ko mu gihugu hose genocide yagize ubukana kubera abo bita abatekinisiye ba FPR Jean Paul n'abatwumva bose hari amaperefegitura menshi mu Rwanda genocide yabayemo batarakiryera icyitwa inkotanyi yatangiye mu cyumweru genocide yatangiye ababyandika barazwe nta birego leta y'u Rwanda iratanga ngo babibazwe niyo hari aho bagize ibiganiro ku maradiyo cyangwa ahandi ntabwo bohereza bajya kubavuguruza ahubwo basunika baresikape ngo bagende babe aribo bajya kubisobanura nk'aho aho ibyo baregwa byose aho baresikape aribo bari bahari ariko kubera idamange yavuze ibyo abona tutotorbe ubu niwe bashoboye niwe bahagurukiye gutanga icyaha cya jenoside kandi kijyana n'icyo bita gupfobya cyangwa se gutesha agaciro ari nacyo mu gifaransa bita banalisation utesha agaciro jenoside ayikoresha afite izindi nyungu agamije zaba iza politiki zaba izishingiye ku mutungo cyangwa izindi nyungu izo ari zo zose ashobora gukoresha ubucamanza akabera uwakoze jenoside cyangwa akayigereka ku utayikoze ashobora gushyiraho ibikorwa cyangwa ingamba zerekeye imibanire y'abantu muri sosiyete zigakora ibikorwa bigabanya uburemere bwa jenoside buri munyarwanda arebye ibiba muri za gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge akareba ibikorerwa mu byose hari byinshi yakwibaza mujye muri za gahunda zo kubanya abishe n'abo bicye mujye mu bikorwa byose bijyanye no kwibuka murebe uko bikorwa mwibaze niba nta bitesha agaciro jenoside birimo ibi byose bifite amabwiriza zikurikiza ayo mabwiriza ntabwo atangwa n'umuntu wo mu rwego rusanzwe rwa idamanye upfobya jenoside ashobora guhera ku mateka ya jenoside akayandika cyangwa akayavuga ahitamo amubereye ayandi akayareka ibi byose umunyarwanda abitekereje arebe icyo umurescapé wo ku rwego rusanzwe nka madamu idamange agira mu ruhare ibi byose abariho bahamya ibyaha uriya mudamu barabizi ariko barabirenza amaso kuko inyungu zabo ziri ahandi kuko yenda bafite uwo bashaka kuneza ikibazo njyewe ndakibona ahangaha abantu bamenyerejwe kubabara bucece ariko biriho biragenda bibananira barareba ibiba bakareba ibyabaye guceceka bikabagora kandi kubera ibyo babona kubera ibyo babonye bikomeye biranabagora kubona ururimi rworoshye bakoresha nta murescapé warokotse jenoside yakorewe abatutsi bishobora korohera kubona ururimi rusize amavuta rwo kubona rwo kuvuga ibibazo bye
umuntu wamenye ubwenge yumva ko kiyago yishe abana b'abakobwa babiri barokotse jenoside ngo atware inzu yabo muragira ngo avuga ubona abitwa ba kigurube bategurirwa tapirushe bagapoza mu mafoto nabo mu bushorishori bw'ingoma muragira ngo avuga ese uwabonye urwo rwa bukamba yapfuye akabona urwo rwigara yapfuye akabona ibyakorewe abo yasize muragira ngo avuga umwaka ushize uwabonye urwo kizito yapfuye muragira ngo akureho ururimi rwiza rwo kuvuga ejo bundi uwabonye umupfakazi wa mirimo n'imfubyi ze babasenyera igihe atarashira n'icyumweru babasenyera bagataburura umurambo we ibitaseye biterwa imirwi nk'umuntu muragira ngo avuga ese ureba iruhande rwe akabona inshuti akabona umuturanyi yaburi wirengero atazi aho yarengeye muragira ngo avuga ese umuresikape ubona bataburura amagufa igitwe i Nyamirambo akabona bafashe abantu barimo n'abaresikape bakajugunya muri gereza ngo ntiberekanye ahatawe abazize jenoside muragira ngo avuga ati ese Jean Paul n'abatwumva ejo mu gitondo uzabyukira kuri YouTube abaza aho inosa bahati wa mwana ujya yivuga yiyita imfubyi irera izindi ejo uzabaza aho ari azavuga neza bahati arihe bahati arihe ngidamange ngo yarenze umurongo ngo yabatonetse ngo yahakanye jenoside ngo yapfobye jenoside ngo najyanwe mu butabera ngo yatutse ngo la première dame n'abana be umuntu uvuga ibyo bintu yabaye transparent akavuga ati yeri yavuze first family kandi itavugwa icyaha kikabitse bikamenyekana igamange ko numvise avuga ibyemezo bijyanye no kuguma mu rugo bigwa ku bantu batategujwe ibyo bintu ntibivuga wenyine atavuze niba avuze ko atafashije uko byari bikwiye nk'umuresikate tuvuge ko ari ingayida ese icyo nk'icyaha gihagurutsa u Rwanda n'imizi n'imiganda ngo umuntu nabambwe nabambwe ese ko nirwa numva bavuga transparency na accountability aho kumutera amacumu bakwerekanye bibare ko nibwira kwihari ayo mafaranga ajya mu kigega cyo gufasha abarokotse avahe akoreshwa niba rigomba kuba ihari uko yaje angana arazwi babifite mu bitabo byabo niba se yaravuye kuri konte ya kanaka ku giti cye cyangwa se kuri konte ya cyama simbizi hakaba hari abafite iryinjirira ibarereka iyo mibare yenda bashobora kuvuga bati niwe mushinzwe gute kutubaza imibare naho nyine biti naho ibibazo byose bituruka ngo yavuzwe ko jenoside ikoreshwa nk'iturufu none bati reka tumutwerere ibyaha byo guhakana jenoside no kuyipfobya aceceke none se ubwo nibwo buryo bwo kurwanya uvuga ko jenoside ikoreshwa ni gute urwanya ikintu kandi ukora icyo uvuga kurwanya ukaba aribwo uburyo ukoresha ngo yavuze ikibazo cy'amagufa yanitswe koko turetse kubeshya no kubeshyana iki cyemezo cyo kubika amagufa uko abitse gifatwa nta mpaka zabaye
mwibaza niba bikwiye cyangwa bidakwiye ngewe ndabizi ko izo mpaka zabaye niba se icyo gihe zarabaye kuki ubyibaza ubu ngubu niba ariho ubwenge bwe abitekererejeho abiboneye kuki agomba kubizira ese ko ari ikintu ubundi mu muco wa Kinyarwanda kitigeze kibaho na rimwe ndabyemera umuco si urutare ni ikintu gihinduka bitewe n'igihe n'ibibazo ariko rero si ukuvuga ko uwibajije ikibazo abaye ruharwa abaye uhakana jenoside yakorewe abatutsi abandi bashaka gucecekesha uvuze baravuga ngo ibyo muvuga ahandi ntibihabwe ese aho handi ni hehe babavuga aho handi amahame yo kwimakaza uburenganzira bw'ikiremwa muntu harimo le droit d'expression niho bibarinda gusubira aho bavuye dufashe urugero nko kuri jenoside yakorewe abayahudi dore ko ari nayo yatanze cyane cyane le cadre intellectuel yo kwiga ku cyaha cya jenoside agende barebe la gauche sioniste muri Israel politiki yayo intambara zayo bazasanga ari abantu bahora bahangaje babwira ubutegetsi bati mwibuka aho twavuye wa mugani wa Kizito twagiriwe urwango twibiba urwango aha niho usanga abanditsi bazwi ku rwego mpuzamahanga Bizimana ashobora kuba azi Nkuranga ashobora kuba azi aho ishakiye ashobora kuba azi cyangwa se baza abandi nk'aba ariko birengagiza bagatoteza umubyeyi wavuze ibibazo abona David Grossman Amos Oz aba bantu bahora bibutsa Isirayeli ko abapalesitiniye bafite uburenganzira bwo kugira igihugu no kubaho mu mahoro kw'amahoro ahamye ya Isirayeli ari cyo ashingiyeho ntabwo bibagira antisemite ntabwo bibagira abantu bahakana jenoside yakorewe abayahudi ntabwo bibafungisha abaresikape ni abanyarwanda bafite uburenganzira nk'abandi benegihugu nk'abandi n'ibindi biremwa muntu ariko nagira ngo mbwire abaresikape ku bw'umwihariko bacira bagenzi babo urwa Pilato babwiye ntimusigeho kandi ntibireba abaresikape n'abandi mbabwiye ntimusigeho mwacishije make izo ntambara muvuga mwiteguye kurwana n'abaresikape mwaziretse ko ntazo babashojeho igamange arabarwanya aravuga nk'umunyarwanda kazi urebye ibintu bahati arabarwanya arebisi akareba parukuru ze z'ubuzima agasiga ejo bundi byumbuhore yavuga ati Rwanda Rwanda sigaho inkuba zigakubita ngo umuntu yarwanije igihugu umuntu yahakanye jenoside ntabwo aba bantu batariye ese baratana bava he bajya he niba hari urwanya ikibi sinibwe rwanya muri abantu ntabwo muri ikibi ese aho iryo cecekesha abantu ntiriza kuvugisha benshi byinshi ejo bundi tuzaba twibuka Kizito ntidushaka andi mahano nk'ayadutwaye Kizito jenoside ni akaga k'abanyarwanda ariko ku by'umwihariko
na kaga kabaye ikorewe ni yikoresha mu batoteza cyangwa mutoteza uwo ari we ibyo bintu ni amahano ibyo bintu ni ko gupfobya jenoside yakorewe abatutsi nk'uko natangiye mbivuga ubwa mbere bibaye tumaze hafi imyaka igera kuri ibiri duterwa amacumu dumucumurizwa abantu batari rubanda rusange bari mu buyobozi batwita abapfobya jenoside yakorewe abatutsi batwita n'andi mazina ndakeneye kurondora baduhora iki ngo turasaba ko uburenganzira bw'abaresikape bwubahirizwa ntibahore batotezwa ntibahore bateshwa agaciro ababyeyi babo abantu ntibirirwa babatuka bavuga ko mu Rwanda babayemo mbere ya 94 ko babaye ibibi kuba abantu barabaye mu Rwanda abandi bakaba handi kuba mu Rwanda ntabwo ari icyaha ababaye handi nabo si ubutwari amateka agira aho aha buri muntu wese kuba ibyo ngibyo ntibishobora kuba impamvu na rimwe yo kudukorera amahano turi gukorerwa ariko mwakishije make mwatanze amahoro ko twayabuze igihe kirekire ko tuzi akababaro kabyo mwatanze amahoro Jean Paul ndumva nabambiniye aho ngaho urakoze cyane Dr. Philippe Basabose Dr. Philippe Basabose twari kumwe muri ikiganiro igihe ni iki wakoze cyane urakoze cyane nawe Jean Paul mugoroba mwiza twese